Naramuziritse hano. Ngo wamusize aha hantu? Nawe uramuziritse. Aho wamuziritse, wamuziritse hehe? Aha ngaha. Aha ngaha? Zana ibyo bintu wamuzirikishije biza neza. Aje kuri icyuma ye. Ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki? Cisha. Nibwo wagiye gucisha umuhoro iki? Ni umuhoro iki? Uyu muryango umuhoro iki ko wawibasiye? Kurahira nyamuzinga, mwana wanjye, uyu muntu tumukoze iki? Muri kumubona? Ibyanjye ngibi. Witegereza cyane ibyo birozi hano hano. Itonde, itonde. Kurahira nyamuzinga, ngo ngiye kumwica. Uyu murozi afite imbaraga. Ngo uyu witwa nde? Ivuge none aha ngaha, ivuge wa murozi, ivuge. Yitwa William Marita. Ngo yitwa William Merita. Ngiye kumwica, murahira nyamuzinda. Yego. Mukureho ajye mu mwanya wanjye. Ngiye kumukuraho ajye mu mwanya wawe, mba nkuroga. Ajye mu mwanya wanjye, ya bwacu mvuge yayijyemo. Yego, mwana wanjye, mera neza nk'uko murahira nyamuzinda uzahigura. Aherereye he? Avuye ngo muri Kongo, avuye mu nazi muri Kongo. Muri Kongo ndahazi. Wamubonye? Mwitegereze murebe. Ndi kumureba mu maso. Dewe murahiye nyamuzinda, aba barozi nta muntu uzongera kukumenyera n'umuryango wawe. Mwana we, kupa telefone, abarozi bene wabo barabibonye, bashaka kukwica nawe. Kupa telefone, kupa telefone, batakwica. Kupa telefone, kupa telefone yawe. Bafite imbaraga, aba barozi bafite imbaraga. Uri kubona n'ubuguru bwose ko ari gusamba? Wabibonye, wabibonye? Gusa nta kindi kibazo. Ndangiye rero, ntabwo njya binanda umuhanzi, ntabwo njya nkunda abantu bahemukira abandi. Kupa telefone yawe itaguturikana, nze mpangane n'abandi barozi bene wabo bafite imbaraga nababonye. Yari umurozi, ari mu barozi bakomeye, ariko ntibarangiye. Ibintu mwambuye rero ngibi, harimo aya moyo ureba, dore ngibi, ngibi, dore ngibi, n'utu duti yari yarabohekanyije tw'umuryango wawe wose agomba guhiga akarangiza. Dore aba bose ni abakomoka ku muryango wawe. Aba ngaba bose yagombaga kubahiga akabarangiza: umwe, babiri, batatu, bane, batanu, batandatu. Uru ruhu rero ureba ni uruhu rwagombaga komonganyisha imiryango yawe, yaba umuhungu, yaba umwana, yaba umukobwa, ku buryo atagomba kurongora. Umwana wawe w'umusore ni iyi Prudence bamufatiyemo, ubu ntashobora kurongora, bamuzirikiye ahantu ku buryo atazarongora. Iki ni igitiritiri cy'ikigori, ku buryo yari agiye no kurwara ibintu akajya yishimaguza igitiritiri. Iki kintu rero uri kureba, dore kino gitambaro ngiki. Iki gitambaro ni ikariso yanyu batwaye. Iyi kariso ni iyande muri mwebwe? Ninde wari ufite, yaba ari wowe cyangwa umukobwa wawe? Reba. Ikariso y'umweru. Ijya kuba nk'ubururu, ifite akadarazo k'umweru, itari umweru cyane, batwayeho igipande. Urayibona hano? Ngayo nguku, ngibi. Bafite imbaraga aba bantu, ntabwo byoroshye. Kupa telefone, kupa telefone, mbanze mpangane nabo.